Shalom, shalom, twongeye kubasuhuza, turabifuriza amahoro y'Imana aho muri hose. Ni ikiganiro Femme de Valeur mukurikira kuri BCN, The Life Giving Channel. Hari haciye iminsi tudakora ikiganiro, ndumva ku Banyarwanda turabizi turi mu bihe byo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Rero ni ibihe biba bitoroshye, tuba dukeneye kuba hafi y'umuntu wari we wese uri kwibuka gusengana. Niyo mpamvu mushobora kuba mwari mumaze iminsi mutabona iki kiganiro cyacu, ariko kubw'ubuntu bw'Imana twagarutse dukomeza. Nibyo dukomeje kujya tuganiraho, hari za sujet twatangiye cyangwa se iyi nsanganyamatsiko twatangiye, kandi tukabona abantu bifuza gukomeza kwiga. Nkuko rero ikiganiro Femme de Valeur twababwiye ko kizajya kibanda ku buzima bw'abadamu, kuko Imana ibavugaho, ku machallenge y'ubuzima bwa buri munsi, turifuza gukomeza. Nicyo twatangiye kivuga ku mugore w'imico myiza. Twavuze kuri uyu mugore mu buryo butandukanye, tuganira yenda na bagenzi banjye, dutangira kugira ubuntu bwo kugira abatumirwa, dutangira turi kumwe na senior pastor wa IRC Masolo, Pastor Lydia Masasu, aduha ishusho y'uburyo umugore w'imico myiza muri dimension zitandukanye Bibiliya imuvuga ko ari umugore mu by'ukuri uri équilibré. Hamwe rero nibyo twarakomeje tuvuga noneho ku mugore w'imico myiza cyangwa se imico iranga umugore w'Imana ubaha Imana mu rugo rwe. Tugirirwa ubuntu bwo kubana na Mama Adelaide, atubwira nk'umumama ukuze ufite inararibonye, umaze imyaka myinshi mu rushako, Imana yagiriye neza ikamuha urugo, ikamurindira umutware, ikamuha abana, adusangiza mu nararibonye rye n'ibyo Imana yagiye imwigisha uko uwo mugore yakabaye yitwara. Ariko nk'uko mwabikunze muri benshi, twifuje gukomezanya nawe atuganiriza noneho ku bijyanye no kuba umumama cyangwa se umubyeyi mu rugo. Turagira ngo rero dukomezanye nawe, niyo mpamvu munyemere nakirire muri studio Mama Adelaide Karibu nanone. Ego, Imana iguhe umugisha kongera kuboneka, ntabwo byari byoroshye. Umwanya ubugoye, ariko ni ubuntu bw'Imana kudushoboza. Hashobora kuba hari umuntu utarakurikiye ikiganiro cya mbere, akaba aguye kuri iki ngiki, akavuga ati ese uriya mama ndabona ntamuzi, Mama Adelaide ni muntu ki? Wenda wakwivugana none muri cadre y'umuryango uri we w'Imana yakugiriye neza kuba we, kugira ngo tugendane bazi umuntu tugiye kuganira. Nitwa Adelaide Muhigana. Yego. Ndi mama, mfite mutware, mfite abana, ndi umuganga, abana bacu ni batanu, abahungu babiri n'abakobwa batatu, n'abuzukuru icyenda. Wow. Maze imyaka vuba aha tuzuza 45. Amen. Dushakanye. Amen. Bashima Imana ko yabanye natwe, yatwihanganiye, iradukunda. Ni ukuri. Ikaba tugejeje iki gihe, ariko cyane cyane turashima agakiza twabonye, kuko niko katumye dushobora kuba twahagarara dutya. Amen, amen. Muvuze ikintu gikomeye. Hari ukuba imyaka yaba mu rugo atari mike, Imana yarabaguye ikabaha abana ndetse n'abuzukuru. Ariko kubera ko akenshi hano tuganira tuvuga icyo Imana yakoze, ikavuge ngo n'ama experience yacu, tuba turi kuvuga ibyo Imana yadushoboje. Muse nk'abatubwira uko mwabonye umutima wa kibyeyi urangwa n'iki, cyangwa se ni ibihe bintu nk'umumama Imana iba yarahaye reka mvuge ngo za nshingano zo gutwita no kubyara, ni inshingano zikomeye, ni inshingano itahaye abagabo. Ariko ni ukuvuga ngo hari umutima yari yashyize mu mubyeyi w'umumama, wenda utandukanye n'uri mu mugabo, nubwo bose baba ababyeyi bakuzuzanya, yagira ngo abashe gutanga
cyangwa se guha urubyaro rumukomoka muse nk'abatubwira icyo Imana yabarabigishije cyangwa namwe mwabonye gikwiye kuranga umutima wa kibyeyi nk'umuntu ufite inshingano zo gutwita no kubyara Imana yanyujijemo icyo kintu wenda ndibwira ko icyo kibazo mbajije ikintu byinshi umuntu yavuga ariko ngerageje wenda kubivuga mu magambo make numva umumama abafite umutima wo kwihangana umutima w'imbabazi umutima w'urukundo umutima w'amahoro uri umumama utanga amahoro umuntu wese akakubonamo ayo mahoro umuntu wese akagutinyuka akakwegera kugira ngo nawe abe yafata kuri ayo mahoro kuba abona ko umwitayeho ufite urukundo ufite imbabazi ni ikintu gikurura umuntu wese kandi umumama abagifite utagifite biragoye ariko ushobora kukigira wenda ku mbaraga zawe ukumva ko ari ibintu nyine biri automatique ariko aho umaze kumenya Yesu no kumenya icyo umwuka wera akora muri wowe usanga bifite izindi mbaraga zidasanzwe. Amen. Bitumye ntekereza ko mu kice kimwe hano cy'iyi migani bavuga ngo ubutoni burashukana ubwiza n'ubusa ngo ariko umugore utinya Uwiteka noneho namwe muvuze ku kintu cy'umutima umuranga numva neza n'iza mbuto z'umwuka wera ari amahoro ari urukundo ari ibyishimo ntago umumama yabasha kubitanga neza adafashijwe adashobojwe ntago byoroshye yego niyo mpamvu gutinya Imana gushaka Imana bisa nkaho biza imbere mu kugira ngo imushoboze ikindi kintu numvise muvuzemo ni nkaho twese abakristo Imana duhamagarira kugira gutinya Imana kwikunda n'izo mbuto zose ariko ni nkaho umumama we abari kuri terrain de pratique kuko akenshi umumama niwe uri maîtresse w'urugo niwe urera abo bana kenshi bagira reka mvuge ngo basanga cyane mama no kurenza papa rimwe na rimwe kubera inshingano Imana iba yarahaye umumama nyine yiyo gutanga ubuzima donc bikaboneka yuko niba hari abantu bakeneye kugira imbuto kurenza abandi ni nk'abamama kuko buri munsi abahura n'abantu abo bana akeneye kwereka urwo rukundo ayo mahoro bitumye ntekereza n'iki cyanditswe hano twari tumaze gusoma ngo abumbuza akanwa k'ubwenge kandi itegeko ry'ururimi rwe riva ku rukundo nkumva nabaza se ni ibihe bintu umubyeyi akwiye kwitaho kwitwararika mu rugo rwe mu gihe arera abana be bititaye ku cyiciro barimo wenda nyuma muraza kudusobanurira wenda nk'inararibonye nk'umuntu wagize abana bato akagira aba ingimbi akazagira bakuze uyu munsi afite abuzukuru hari iby'Imana iba yaragiye imwereka ariko tutarageraho ni ibihe bintu aba akwiye kwitwararika cyangwa tugendeye kuri iri jambo ryo kubumbuza akanwa ke ubwenge n'itegeko ry'urukundo rikaba ku rurimi rwe urumva uwo mumama mu by'ukuri ni umumama uba ufite abantu nk'abo bana bose bakureberaho yego noneho n'abuzukuru n'abaturanyi n'abandi bose bakureberaho bareba umumama yashoboye kugera aha ate nta kindi wavuga ngo nta bundi buhanga bundi ubwenge ubufite bavanye ku babyeyi baba barakureze neza barakwigije kubaha barakwigije kuvuga neza no mbese ibyiza byose baba baraguhaye biba nawe bigufasha kugira ngo ubihe n'abana bawe yego ariko
ntago wavuga ngo nukubera ko wigishijwe wabonye imico myiza wabonye iki ushobora no kubara nyuze no mu bintu bikomeye ariko Imana ikagufasha muri bya bikomeye wanyuzemo ugakuramo amasomo yego ariko iyo ufite Yesu biba akarusho amen akarusho ushobora kwerera abo bana imbuto ubushobora kuko cyane cyane abana arakurakaza arababyeyi usanga pe aravuga bitutsi bya bitutsi biteye ubwoba ariko ikintu kigufasha ni ukuvuga ngo ntabwo nzitukira umwana sinzamuvuma kuko amagambo nzamubwira azaba afite ingaruka kuri uwo mwana rero ikintu rero narize kuvuga narakaye birashekeje nyine kuko urakarira umwana aho kugira ngo umubwire nyine ikintu kibi aho ukavuga ngo uri umunyamugisha ubwo rero wavuze ngo uri umunyamugisha mu by'ukuri wowe ubivuze ariko kuko wanga kugira ngo usohore ikintu kibi yego kugira ngo icyo uvuga cyose rya jambo waturiye wa mwana kizaba ariko bigenda amen nukumubwira amagambo meza nukurinda kuko iyo urakaye uvuga ibintu udakontrola rero biba bisaba ngo ikintu cyose uvuze wumve ko kivuye kibihesheje Imana icyubahiro tuzajya kwivumira umwana nukuri naguha urugero umumama twabanaga yari yaje kudusura n'umwana muto yari afite umwana muto w'imyaka ndi irakwari nk'imyaka ine ariko umwana ukubagana noneho nyina rero aramurakarira afata igiti aramutera umwana yahise yitura hasi aravunika tumujyana kwa muganga bagiye mu bitaro amezi abiri rero bituma noneho mvuga ngo murebe ukuntu umuntu akorana ikintu mujinya n'uburakari aho kugira ngo usabe wumve niba wumva n'uburakari buje usabe mwuka wera mfasha ndinda kurakara nshobore kubwira uyu mwana kandi icyo mubwira cyumve yego icyo kintu rero cyo kuvuga ngo ngomba kuvuga amagambo meza kuko nutoza umwana ubwo burakari nawe azarakara uzabura kumushinya ibiti cyangwa ndibuka kera twebwe uko baduhanaga baraduhanaga niba wakoze ikosa ukaza mama akubwira ngo uryama ukaryama kandi uri na mukuru akagukubita dayiminyafu ku kibuno ugakubitwa ubu rero wabwira umwana si ibyo yakubwira ngo uryamaho yavugaye ko si mama ibi ni ibiki uri umwana ukuze uzi ubwenge wapi ariko nibura ntabwo nigeze numva hari igitutsi ahubwo yakwicaza akakubwira akakugira inama none iyo mugira ubuntu iby'uko mufite murikijijwe uzana n'ijambo ry'imana ukamwereka iryo ijambo ry'imana rivuga kubaha umubyeyi wawe yego noneho ukamutoza agakura nawe avuga kumva bya bintu nuko bimeze n'imana yabivuzeho wow donc ni cya kintu twigeze kukivugaho rimwe tuvuga ngo umumama mu gutanga ubuzima nuko kunuhisa cyane cyane abana bato bahura n'umumama kenshi nitwe turakazwa n'abana ukavuga uti arashajije bakiri bato bose ari bato ntabwo biba byoroshye bisaba kwihangana bisaba imbaraga zindi yego wow Imana n'ukuri dushoboze nk'abamama ngenda mbona ko Imana yaduhaye inshingano zitoroshye ariko nanone yadusezeranije ko tutazaba turi twenyine mwuka wera uwo wagufashaga ukavuga uti sinza aho kumwita igitutsi ndamwita munyamugisha ni ukuvuga ngo uburi nk'umuhanuzi w'umwana yego kuko nibyo nigeze kumva abana usanga uyu munsi bafite imyitwarire mibi ubuzima bwe butaragenze neza ariko ugasanga mu gukura kwe hari ahantu yakuze abwirwa ko ntacyo azimarira afite ibikomere nubwo ngo ntabwo ari ugusa ko byamwafixe emosiyonel ariko ni nk'aho wamuhanuriye ikintu wari uzi ngo urimo kumuhana kugira ngo atazaba ikirara atazaba ikigoryi ariko uko umwaturiraho ikigoryi birangiye aba reka mvuge ngo abaye icyo bivuga ngo umumama rero mu kubumbuza akanwa k'ubwenge n'iryo tegeko rikava mu rukundo harimo ikintu cyo kumenya ngo
icyo natura kubana banje cyane cyane ko ari bo baturi hafi nicyo kizamubaho yego numvise nanone nababaza nti uyu munsi ngiye bambajije navuga kuko umukobwa wanje ntago arare w'imfura ntararenza 12 ans nuguvuga ngo education nzi jusque là nijyanye n'abana bato na makaprice ni naho haba ibyo byo kurakara cyane ariko nababaza ngo mwebwe mukurikije ko bamaze gukura ndetse banashatse bitewe n'ikigero umwana barimo ni nk'ibihe bintu umubyeyi abakwiye kwitwararika yaba se muvuze bakiri bato ese iyo bakuze bageze mu bugimbi bwabo ese barenzeho ni ibihe bintu mu ma stage atandukanye abana banyu banyuzemo mwagiye mubona bikwiye gushyirwamo imbaraga numva umundi umwana nyine utangira kumutoza akiri muto akiri muto ndetse akiri no munda yego utangira ukamwaturira ukamubwira uzabiki uzamera utya uzitwara utya noneho uko akura kugenda umusengera ukabona imico iratandukanye uyatandukanye n'undi bitewe n'ibihe yanyuzemo rero bisaba ngo mu by'ukuri uwo mwana umufate buri mwana inshingano umva njyewe nagendaga nkabasanga bari mu gitanda basinziriye mbere yuko njya kuryama buri mwana nkamusengera kandi twabaga twasenza yuko buri mwana nkamusengera uzaba iki uzaba umugabo uzaba mbese nkamwaturiraho ibintu byiza uko ubikora uko ubivuga niko bigenda birema bihindura ubuzima bwe noneho uko akura rero ni kugenda umwigisha ndumva umwana w'imyaka 7 buriya aba yatangiye gufata karakta kubera kuba cyagihe uko agiye mutoza umwigisha gusenga musengana mufata ugafata ijambo ry'Imana hari Bible z'abana bato ugenda umwereka akaba yamaze kumenya Yesu nawe asenga mu buryo bwe rero aba ari ibihe bikomeye wowe uba ugomba kuvuga ngo uyu mwana ndamutoza uko angana kose azagenda akura avuga ngo binarabibonye mu rugo twarasengaga ibintu nibi twakoraga ukagenda ubyibuka rero ku buryo mu by'ukuri iyo urebye usanga naho agiye kure hari umukobwa wacu wagiye kwiga kure kandi yari akiri muto sinavuga ko yari ariko yari amaze kuba umu teenager icyo gihe hari ibintu bya copinage baguseka bati wowe ntugira copain mbese agenda ari muri ibyo nkajya avuga noneho agiye no hanze ubuse bizagenda bite ariko nyine amasengesho yanjye agahora hariya kandi nkanamusura noneho rero nkajya mubaza uko ngiyeyo twaramusuraga cyane nkamubaza ese bite akambwira nyine ukuntu ku ishuri bagenda ngo kuwa mbere bavuye muri weekend kuko muri weekend baratahaga bagera rero kuwa mbere ku ishuri ngo bagatanga raporo buri wese akaza avuga ukuntu yasohotse na copain ukuntu bagiye bareba byina ibintu nk'ibyo noneho rero nkamaze none se wowe ubigenza ute ati ngenda ababwira ngo nta copain mfite kuko yumvaga nyine ku bintu bya copain rwose nari mbishyigikiye kuko numvaga ari ibintu noneho ngo ku ishuri mbabwira mwarimu urumva nawe yabaga ari umuzungu n'abana benshi bari abazungu akumva nyine baravuga noneho ngo bakamurega mbese kwa mwarimu niho kuvuga ati uyu we yaratunaniye nta mukopa afite noneho rero mwarimu ngo ageze arababwira ati mba rero muzamureke ubwiriye iby'abakope ntabwo abizi ni mu mwihorere rero mbona nk'icyo kintu kuba yarakinyuzemo nta mukope nkuko akavuga ati ngenda ategereje w'imana izama uko yagiye akura cyangwa se bamubwiraga bati tugende tujye muri boite akababwira ati ngewe
mpangazi na hari imbere yuri ya muryango ijisho rya mama ryaba rindeba naramweze gutabuza ijisho ry'Imana ukavuga ijisho rya mama atuye nuko banzi nyine icyo uba waravuze wagenda gusubiramo rero urumva iyo umureze ukamubwira ukamwereka ingero ukamubwira twebwe twakuze tutagiye muri boîte hari icyo twabaye ntacyo twabaye ariko byabaye ngombwa ko yumva ku cyo kintu kuko umubyeyi yakivuze arabyuba yego ariko hari uwo wabwira ntanabyubaye hari uwo wabwira ukajya umusubiriramo ukajya ute ntibikunde ariko nabwo urakomeza ukamusengera kandi igihe gikwiriye uko byamera kose Imana iramugarura Ibyo nibyo nukuri utumye ntekereza uyu munsi bimwe mu bibazo ababyeyi bari guhura nabyo n'umwanya umwanya ugasanga ni muke akazi karatwara mwinshi izindi nshingano la vie sociale n'urusengero ariko ukabona yuko abana rimwe na rimwe baba badafite uwo mwanya wo gutindana n'ababyeyi ngo babaganirize yewe n'igihe azaba ari kure azabe yumva ijisho rya mama cyangwa se inama mama yamugiriye n'umubyeyi we mu papa so kuba ko ari byabo mama gusa bikurikiza so ni iki mwamubona gikwiriye gukorwa muri iki gihe ku bijyanye n'uburere bw'abana cyane cyane muri iki gihe harimo exposition abana bari guhura n'amakuru atandukanye igihe imyaka yashize hari influence itari nyinshi ivuye hanze ariko birahari ibintu byo kwitwararika kugira ngo tube babana bababyeyi barere urubyaro rwubaha Imana mbese ndaguha nk'urugero umwana hari ubwo ushobora kumubwira ibyiza umubwira iby'Imana byo kubaha Imana ariko abafite n'abandi bamubwira yego abafite n'abandi bamubwira tikabikumva iby'abari abantu barashaje ariko wowe ugomba kubaho ukaba ibigezwe ariko buri amaze kubona ko hari ababyeyi mu by'ukuri bafite uwo mutwaro yego si ukuvuga ngo uri n'umubyeyi ukijijwe ushobora kuba n'umubyeyi udakijijwe ariko ufite umutwaro w'umwana wawe njya ndeba nko mu kazi ujya ujya ukabona nk'umubyeyi azanye umwana noneho ukamubaza umukozi azanye umwana kandi n'umwana muto ukamaze uti se ababyeyi be barihe ati papa yagiye mu ntara mama we yagiye ku kazi akazana umwana kwa muganga nta nubwo donc mu bintu byo mbere yo kugira ngo uvure umuntu ubanza gufata ni nka history umenye uko abayeho uko akora uko yitwara umwana bamuzanye kwa muganga afite ikibyimba itamarite ubwoba noneho ndamubaza uwo mubone ndamubaza none se nta mubyeyi uhari ati ntawe uhari ubwo rero nkibaza ese bishoboka bite k'umwana nk'uwo imyaka 7 imyaka 8 ushobora kuvuga ngo umusigiye umukozi kugera nubwo abare umujyana kwa muganga ariko uza kumuvuza numva birambabaje pe ndababara ndamubwira rero ngiye kukwandikira imiti ugende uyihe papa we umubwire ngo uyu mwana nzamuvura ari uko yaje cyangwa ahamagaze mama ni kuko ntabwo ibintu ari byo noneho ukibaza niba udafite umutwaro w'uwo mwana akarwara kugeza aho umwana amera atyo numva birambabaje cyane noneho kuko niko byagenze yagiye bamuha imiti ariko bukeye nk'ejo papa waraza umva ndamutonganya cyane cyane kuko nabonaga ari nk'umuntu mbyaye ndamubwira nti ibi ntabwo ari byo abo bana mwarababyaye kugira ngo mubasigire abakozi ntabwo ari byo uyu mumama simbizi njye nawe ukabe nigeze gushaka kureka akazi rimwe pe mfata icyemezo naba ngiye kubireka ariko mbane n'abana wite ku bana
noneho rero aransaba imbabazi arambira ati nyine mbambira ansibira mbiye ko ndabyumva no gushaka imibereho ariko imibereho umwana azabamo atarabonye ukunda atarabonye inama atarabonye uko akura atarabonye bimaze iki nibyo uyo mpamvu nangira niyemeje niyemeje neza nagiye nambwira umutware wanjye rero ndabona ngiye kureka kazi ya nyuma Imana yaje kubidufasha mu nyine biratungana ariko uwo mupapa numvise mubabariye bashize nk'icyumweru mama w'umwana araza nawe ndamubwira ibyo ntekereza byose noneho mfata icyemezo yuko ntazongera kujya mfata umwana ngo muvure atari nyina cyangwa se umuzi nuko ariko bari barikosoye nyine numu mama yaje kubona akazi ahantu hafi yo mu rugo ariko nene nababwiye numva niba ari ibintu mukwiye gusengera nukugira ngo mubone ukuntu muba mu rugo ntabwo bishoboka ko mwasiga abana ngo mubasigire ibyo rero ni ikintu kiri ngombwa ni ukumuba hafi cyane cyane muri iriya myaka akeneye kukubaza utuntu akeneye kugisha inama umukobwa nabona atangiye guhinduka akubaze mbigenze gute noneho nibwira ngewe ko ari amasomo n'abapapa barakwiye kumenya nibyo akamenya ese kuko bose n'ababyeyi madame adahari biragenda bite nawe umenye icyo ukwiye ku mbese wiyegereza abana ni byiza kugira igitsuri ariko ubahe icyo gitsuri kize mu gihe gikwiriye igihe kidakwiriye ubaganirize nibyo kuko hari utuntu twinshi wabakeneye kumva kandi wabakeneye kumva wowe na papa yego niba mubonye uburyo mukora uko mushoboye musohokane n'abana mujye ahantu mwicare muganire mwumve barabaza iki barashaka iki barifuza iki mwumve mbese wumve nawe ariko reba nawe nk'ubu ngubu uri umukristo uri umukristo warangiza ukamara tuvuge iminsi ibiri ntusenze ikibazo cy'Imana ngumve icyo uvugana nayo nusoma bibiliya urayisoma wiruka cyangwa ndayisoma kuko mfite telefone ugasanga iya relation nawe irimo iragenda icika wowe n'Imana uzi gusigara usenga ugasanga wananiwe no gusenga nibyo ugasanga wabuze n'icyo uvuga bivuge rero ngo n'ababyeyi bagomba kumenya ko iyo lien ihari kugira ngo igumeho no kuyantretene ntabwo ari ukuvuga ngo reka tubyihorere umwana murasengana umwana uramutoza gusenga kuko sinkeka ko uwo mwana yari kubishobora ndashima Imana ko n'ubuhamya n'ababanye bose baravugaga bati warakoze Imana mwagize umugisha mufite umwana umeze utya noneho yajyaga aza no mu rugo nko muri vacances kubera uko kuntu no kubona iburayi ukuntu ibintu bigoye yiga kubaha umukozi aravuga ati akabwira abari umunabe nta soni uyu muntu arabamesera uyu muntu arabaterera ipasi uyu muntu akora iki none mwebwe muramubwira nabi muramusuzugura noneho bari umunabe bakajya avuga uramubwira merci yamuterera ipasi merci Aphrodis urakoze yamubwira ushobora kunkorera iki mbese abandi bakamureba bati kuki se umubwira gutyo kuniko agomba kumubwira niko namwe mugomba kubaha umuntu yabatekeye yagize ate nitamwubaha biragenda nibyo ugomba kumushimira ikintu cyose agukoreye urumva hari utuntu nk'utwo usanga kubera kubura abana narondogoye oya nta kibazo kubura ababyeyi umukozi ntabifitiye umwanya ngo aramwigisha gusanga nyine arakora ibintu bitari byo Imana ibidufashe pe n'ukuri ibidufashe tumenye uko bikwiye gukorwa cyo wahitamo nibyo rwose nkuyemo amasomo menshi harimo n'ibyanditswe bigenda bivuga ibyo mutubwira ari iki twe twavuze ngo amenye neza imico yo mu rugo rwe urumva harimo n'icyo kintu cyo kuba n'abakozi waberera imbuto ukamenya yuko ari abantu badufitiye runini ariko bafite aho bagarukira ntabwo bakora inshingano zose ngo badusimbure harimo ibintu byinshi harimo gutoza inzira mutubwiye uburyo kubw'ubuntu bw'Imana mwagiye mutoza abana kubatoza akazi yego byaba ngombwa muri vacances ukabwira umukozi genda ujye kuruhuka nawe abana mukora ibi
ukababwira mwe murakora ibi mwe murateka abandi murakora amasuku abandi muramesa bakabikora binuba ariko bageraho bakabona ko ni ngombwa. Ikintu gitangaje nuko bose nyine bagiye hanze abo bakuru abenshi barimo baneve barimo babonaga bati ibintu rwose tantina dukorera ntabwo ari byo ariko bagezeyo barampamagara baragushima bati warakoze uzi ko burya twari kwicwa n'inzara abandi batungwa n'imikati kubera ko ntago bazi ntibazi gusonga ubugari nta kintu bazi guteka atari ku byose turabikora rero ndabishima Imana ko iyo umutoje ibyo aravuga ati akazi nkwiye kugakora ntabwo ari byo kuko barahageze kuko basanga bati burya ntabwo ari ibyo yaturenganyaga ariko utatoje umwana ngo usiga uburiri bushashe usiga icyumba cyawe kimeze neza neza najya no mu rugo rwe ntazanabikora ni ikibazo. Imana idufashe pe Imana idufashe kuko nkuko mubivuze uburere ubwo dukura mu rugo nibwo butugira buturi ngo uyu munsi umwana utatojwe yaba inzira z'Imana azakura nyine atubaha Imana ariko reka mvuge ngo nkurikije nuko nabyumvise niba umwana w'umukobwa yabasha kudakora ibyo sosiyete irimo arimo ikora nuko hari inzira cyangwa se limite mwari mwaramweretse ukavuga ati ibi ntago ari ibyacu ibi si iby'abakristo ya masengesho wabaturagaho basinziriye yo kubaha Imana ibyo byose biragenda bigakora icyo umwana ahinduka cyo nyuma. Ndumva rero turi kugana ku musozo mwakoze cyane kugenda mudusangiza inararibonye ariko mugire inama mubwira ababyeyi cyangwa se mugire ibanga mwababwira ryabafashije kugira ngo dukomeze kuba babababyeyi uyu munsi baba mama ibibiliya yabivuze hantu kuri 28 avuga ngo ababyeyi be barahaguruka bakamwita munyamugisha kugira ngo tuzabe abanyamugisha bo kuba twarabyaye ariko tukarerera Imana tukagira urubyaro rwubaha Imana muzakomeza rutanga no kubinyesha nabibakurikiye indangagaciro zo kubaha Imana. Nkuko nyine twabivuze mu by'ukuri ukwiye gutoza abana gusengana nabo mugasengana mukabatoza ijambo ry'Imana ugaha buri mwana uko mu buryo bwe muri myaka agezemo umuntu agatanga agapartaja akavuga ati uyu munsi ni wowe uyobora amasengesho ejo ni wowe uzigisha gutyo bagakura bazi ko mwubaha Imana kandi mugendera mu cyo Imana ivuga muyoborwa n'umwuka w'Imana noneho nawe akagenda akabimenyera yagera ukumva ngo ari hano ngo ari kwa kanaka ngo yagiye mu rusengero kwa kanaka n'umuririmbyi se niwe uri ukora protokoli ibintu nk'ibyo kubera ko yumvise ko agomba kuba muri uwo murimo kugira ngo akomeze aheshe Imana icyubahiro ariko kandi ukamutoza aba mu by'ukuri azagenda nk'uko yagera hariya nk'ubwo hari kera umutware wanjye yajyaga aza akaza agasanga umuhungu wacu mu kikoni nyine namuhaye nk'akazi woze amasahani akavuga ngo urakora iki ngo mbese umuhungu ntiwakabaye rikani yumvaga hari ko umuhungu we atagira ahubwo ni uko buri muntu afite icyo agomba gukora kandi buri munsi none icyo ashinzwe gukora ariko ubu bakabikora bishimye ujye abana babikora bishimye pe nawe uzi ukuru wanjye niyo baje mu rugo ubona bishimye ko agiye umunsi aroza amasahani ukabona nyine babikunze noneho rero ndamubwira ariko buriya ntabwo uzi mu gihe kiri imbere aho azaba ari kandi niko byagenze yagiye nawe ari muto agenda hanze ageze hanze ajya kuba kwa murumuna wanjye yari ntabwo ari ibyo gukina umuntu wese uri hano agomba gukora buri muntu rero hari abana benshi bariyo buri muntu yari afite umunsi wo guteka noneho akajya antelefone uyu munsi ngo ndateka amakaroni ngo none rero ngo mbwira ubuse ndakuriye iyo sosi ibintu nk'ibi nubona nkabwira se nubona
ari marabaza kandi ubu yagomba kuba yarabyize uramubwira ngo nave mu kiko uburo nashobora gupima kuba yavuga ibyo bintu urumva ni ibintu by'imitagihe nibyo ni ibintu ntabyo kuvuga ngo uyu numuho cyangwa uyu numuhungu uko bimeze nyenze umubyeyi wabyaye abahungu gusa abo bahungu niwe bamutekeraga niwe bamumeseraga niwe bamukoreraga ibintu byose rero ibintu bya abapapa nabo badufashe nabo babyumve nibyo babyumve bumve ko bagomba gutoza abana bakabera urugero ubu ngubu nyine ndabishimira Imana kuko twarageze harabyumva ejo twari kumwe n'umumama twatahanye twamuhaye lift tuvuye igisenyi noneho rero aratangara avuga ati kintu ubwa mbere mbona umupapa uhaha avuga ati ko ariwe uduhahira se atiye ati nika da niwe uduhahira nuko arumirwa nyine aravuga ati rero urumva yavuye kuri nevo yo kuvuga ngo abahungu ntibateke yumvise ko ari ibintu bya ngombwa muri iki gihe umupapa ataje ngo afashe umumama ese byagenda gute kuko iyo bikoze n'abana babireberaho nabo imbere bakazavuga ngo nabonye papa afasha mama nanjye nkwiye kubikora akazagira nawe urugo rwiza rero ni ikintu cya ngombwa cyane kugira ngo nawe ashobore kuzubaka urugo rufatika yumve ko afatanije nawe rero ntabwo wababuza kureba televiziyo ntiwababuza kuganira n'abandi ntiwababuza kumva ibyo hanze hanze haba hari ibintu biteye ubwoba ariko tekereza ko uwo mwana niba waramwigishije byanze bikunze azakora azaza kubwire azaza kuganirize niwumve icyo ubivugaho yego nk'ubwo ngubwo tuba twaraganiriye akaza akakubwira ati noneho hari ibintu bavuze ngo ibyo bya homosexuality nk'abuzukuru banjye baranterefone bakambwira bati uzi ko ku ishuri ryacu bavuga ngo umuntu ngo ashobora kuvuka ari umuhungu ngo kandi yavuze ari umukobwa ngo cyangwa se ngo ukaba uri umukobwa ngo kandi ufite ikarite z'umuhungu mbese ibintu wumva biteye ubwoba yego ibihe tugezemo bisaba niba tutabavugishije hari ubwo uzabavugisha kandi abavugisha ibitari byo kubona dupartaje nabo tukandikirana bakambwira ati noneho batubwiye ibi nanjye nkababwira icyo ntekereza bagataha bakabivuga n'ababyeyi urumva ni ikintu gikomeye ubu mutegura ejo hazaza turi mu isi yanduye umwana nutamubwira ni ukuvuga ngo hari abazamubwira kandi bigire ingaruka mbi cyane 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 abadoresa baba bafite ibyabo dukwiye kubakurikira no kubabwira no kubatoza no gukomeza kubigisha ijambo ry'Imana no kubasengera cyane cyane no kubasengera no kubaha uwo mwanya kugira ngo nabo bakatubaza tukabasubiza amen murakoze cyane mama Adelaide tubwiye ibintu bikomeye mwabyumvise twaganiraga ku bijyanye no kuba umubyeyi umugore w'imico myiza mu rugo rwe iyo afite urugo afite abana afite abandi bo mu rugo rwe abakeneye kuba umuntu reka mvuge ngo w'icyitegererezo kuko niwe muntu uhura n'abana cyane niwe urera n'abo bakozi reka mvuge ngo nabo baba bari mu rugo rwacu ariko bameze nk'aho nabo tubarera ni byinshi atubwiye kuganiriza abana kubasengera kubatoza imirimo kugira ngo bazakure bashoboye kugira icyo bimarira atubwiye inama nyinshi ariko natubwiye n'ikindi kintu nubwo twakoranye ikiganiro n'umumama ntabwo uburere bw'abana bureba abamama gusa n'abapapa uyu munsi twese noneho n'uburyo isi igenda biragaragara yuko umugabo hari igihe yisanga adafite umugore hafi abana batagize badafite mama bafite mama ariko nawe ufite izindi nshingano ni ukuvuga ngo uburere bw'abana kubakurikirana kubaganiriza si iby'umumama gusa n'umupapa biramureba ni byinshi twavuga kuri isuje ariko turagira ngo dusoreze hano ikiganiro cyacu tuzakomeza n'abandi bawe wenda batumirwa bashobora kutubwira inararibonye z'uburyo twabikora neza kugira ngo tube muri iki kinyejana turi abantu bari gutanga uburere
bwo kubaha Imana bari kurera urubyaro rwabubaha Imana kasoreza kuri migani 14:26 baravuga ngo uwubaha Uwiteka afite ibyiringiro bikomeye kandi abana be bazabona ubuhungiro. Amen. Rero numva ari ikintu gikomeye mu byukuri nta wundi buhungiro yego ni muri Yesu kandi natwe tugomba kubabera urugero rwiza muri ubwo buryo nabo bamenye ubahungiraho n'ukuri akoreye iby'Imana yishimira. Amen, amen. Merci beaucoup wakoze cyane ku mwanya wawe kandi turizera neza ko iki kiganiro hari benshi kizafasha gena cyamfashije personnellement hari ibintu numvise ko ngiye gukosora mu buryo nabigenzaga. Imana ikomeze iduhane umugisha kandi mukomeze kwita ku by'Imana iri kutwigisha muri iki gihe umwuka wera dushoboze kubishyira mu bikorwa naho ubutaha. Imana ibahe umugisha. Bye bye.